Ku mutima, niyo mpamvu mubona nicaye ahangaha umunsi wa none. So abantu benshi cyane bakomeza kugenda bambaza ngo: "Jessica, wa mipango ni iki twakora kugira ngo tubashe kuba twakora ama YouTube channel yacu?" Ukuntu bitari bigenze neza. Bambwira ati: "Ni iki twakora kugira ngo natwe tubashe kuba twatunga ama YouTube channel yacu yinjiza amafaranga n'ibiki byose?" Nanjye nkunze kubwira abantu kino kintu, ndetse wenda ni n'ubwino ndimo ndagenda nihera abantu bakunze kwibaza kuri icyo kintu. Gucreatinga YouTube ni ibintu byoroshye cyane, kuba wabona amafaranga kuri YouTube ni ibintu byoroshye cyane, ariko ibaze nawe kugira ngo ube ufite nka YouTube channel ibe yarabuze monetization, cyangwa se ngo uze kuza kumva ngo monetization ngo wayitakaje. Amakosa rero akorwa akenshi na kenshi ku bantu bashaka kuba aba content creator ni ayahe? Akenshi na kenshi abantu bashaka kuza muri ibintu byacu bya YouTube rero, kuza gushaka amafaranga kuri YouTube, baza badafite idea n'imwe y'ibintu bagiye gukora. Ikindi, bakaza kuri YouTube bashutswe. Rimwe na rimwe hari abantu njye bajya baza bakambaza ngo: "Jesus, wa mipango, dushaka gufungura YouTube channel, dukora iki kugira ngo tubashe kuba twagira gute natwe twaza tukayora ibifaranga?" Ikintu kimwe nkubwira ni kimwe, ndakubwira nti ikintu cyangwa se intego ikuzanye kuri YouTube ni iyihe? Ngo urabona nshaka nanjye kujya mvuga ku matiku, ngo mfite umunwa. No, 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 buriya muzanarebe ibiganiro byacu hano mu Rwanda, kubera ko byose bisa n'amafaranga duhembwa basa, ugasanga nta muntu urenza mu 10,000, 15,000, wapi, ntawe. Ubundi iyo umuzungu avuze ngo kuba content creator ni ukumera gute, ni ukubyuka saa 11 za mu gitondo, ugacreatinga content nyine, ugatekereza kuri content, wamara gutekereza kuri content ukagenda ukayiparatika, wamara kuyiparatika ukayora amafaranga. Nabone ibyo kubyuka mu gitondo ukaza wabonye he, ndabyutse mu gitondo kubera ko nanga The Ben, cyangwa se ko twahurira na The Ben mu kirori, kubera ko nahuye na Mutesi Scovia kandi tuba tudakundana, kubera ko nahuye na runaka mise nitereka reka muharabika, ukabona birarebwe kandi abantu baraje baragushungereye, barimo barakubwira ngo urarenze, wakoze content ya danger. Aho kugira ngo uzunguke amafaranga cyangwa se uzabone amafaranga muri iyo content wakoze, ujya kumva ukumva ngo bagukinguriye urugi, warinjiye hakurya hari. So bantu bashaka kuza kuri YouTube cyangwa se kuza gukorera amafaranga ya YouTube, mureke mbabwize ukuri: YouTube iriho amafaranga pe ashoboka. YouTube ni umubyeyi mu bandi kuko iguha amafaranga bitewe n'ibyo wakoze n'uburyo wakozemo, ariko urayigaburira ibiki? Urayiha ibiki? Ikintu kimwe abantu bagomba kumenya, izi content zivuga ikinyarwanda nyine, zino dukora urimo uravuga ubusa, wivugisha vugisha, ntabwo zinjiza amafaranga cyane, kubera ko nyine umuntu aba yavuze mu rurimi rumwe. Ntabwo ushobora kubona viewership y'abantu bake ngo wabonye viewership y'abantu benshi kandi bari ahantu hagiye hatandukanye ngo uzamurushe amafaranga. Buriya hari content z'abahinde muzabona n'abashinwa bakunda gukora baryamye hejuru y'ibiryo. Simvuze ngo wenda ngo ujye gukora content y'ibiryo, ko hari abantu bakubwira ngo njyewe ndi umusirimu, sinajya imbere ya kamera ndi ku biryo. Uri umusirimu ariko uri umukene. So mujye mugerageza gukora ibishoboka byose ukore content niyo wenda baba batumva ururimi uvuga. Reba nka ziriya content z'abantu bavuga ngo mwo mwo mwo, twese nta n'umwe wumva cya kirimi cy'ikintu mwo. Ariko rero ni ukubera iki abantu bakunda kuzireba? Abantu bakunda kureba ziriya boro z'abantu mwo kubera ko nyine haba harimo creation, haba harimo abantu bakora mwene ziriya video, cyangwa se abantu babafata ziriya video baba bashyizemo ibintu nyine bya attractinga n'umuntu utarimo urumva ururimi, ariko ukareba ibintu birimo birakorwa ibyo ari byo. Noneho ikindi kintu gishobora kuba cyakurura. Kuri YouTube kugira ngo ubone amafaranga menshi biterwa none na titrage yawe, uburyo uherezamo titre ibiganiro ukora, nabyo bishobora kuba byakurura abantu. Ikindi, nk'abantu bakiri bashya batari baza kuri YouTube, mwese ndabashishikariza kuza kuri YouTube. Hariyo amafaranga, ariko uze ufite ibintu ugiye kuza gukorayo. Ikindi kandi, YouTube ni nka quincaillerie. Ni ukuvuga ngo quincaillerie iyo uyifite ujya no kurangura. Ntabwo uzaza ngo wicare utarimo urashora, uvuge ngo uraza kuza kwibonera content gusa, just ngo bibe biri aho ngaho. Birasaba ngo mu gucreatinga content zawe uve mu rugo, ujye mu ishyamba ryamera neza, ukore ibintu bigaragara neza, ugende nyine ubyeditinge, ubihe umwanya, ntujye mu matiku ngo niyo yihuta, ngo niyo uzisanga bameze ku mavuta ari. Kuri YouTube rero ngo habaho demonetization ryari? Icyo bita demonetization cyangwa se kukwamburwa uburenganzira bwo kuba wakongera ugahembwa cyangwa se wahembwa kuri YouTube, biba ryari? Biba iyo wakoze reused content, iyo wakoresheje content yaciye ahandi kuri YouTube. Ubundi content yamaze guca ku yindi YouTube kirazira kikanaziririzwa, byaba ari n'ikosa ridahanirwa uramutse uyikoresheje nawe ukayishyira kuri YouTube channel yawe. Icyo gihe rero bashobora guhita bakwita icyo bita copyright strike yo kugira ngo bayikureho, kandi banakubwira ko ibyo bintu wakoze ari amakosa bidahanirwa n'amategeko. Icyo bakora rero, channel yawe barayidemonetiza. Icyo nicyo bagukorera. Ikindi kintu gishobora gutuma YouTube channel yawe bayidemonetiza ni mu gihe wabaze nk'itungo nyine, ukabaga itungo live cyangwa se kuri kamera ukabishyiraho, nta kabuza YouTube barayidemonetiza. Uramutse ufashe amabere y'umwana w'umukobwa cyangwa se igitsina cye, ukagira gute, ukabishyira kuri YouTube, barademonetiza. Ubaye uri cameraman, aba ari cameraman y'ibiswa, umuntu aba yicaye nabi kikaba kimuzuminga mu maguru, niyo baba nta kintu babonye, ariko bakabona wari ufitemo tentative yo kumuzuminga mu maguru, barayidemonetiza. Ikindi kintu mugomba kumenya nk'abantu mwe ni uko umuntu wese ufite email ya Gmail aba afite YouTube. So ushaka gukorera amafaranga kuri YouTube kandi menshi udafite ibikoresho, wazatugana kuri Kasuku Media aho dukorera i Nyamirambo, ku muhanda ujya kuri Baoba aho utangirira, twabigufashamo. Ntabwo ari ubuntu, ariko hari nk'ukuntu umuntu aza kukubwira ngo ngewe nabuze akazi ko gukora. Wabuze akazi ko gukora kandi ufite Gmail gute? Gute nyine, gute wabuze akazi ko gukora? Ngo nabuze ibishoro. Nabuze ibishoro maze, ariko ngewe mfite ibishoro ngo nakora kandi ufite Gmail. Undi nawe akaguhamagara ati jyewe mfite impano, nabuze aho nyigaragariza kubera ko nahamagaye umuntu. Ufite impano kandi ufite Gmail, kora YouTube channel, ubishyire kuri YouTube, urebe ko bitazarebwa. Iyi niyo bitarebwa. Uzamenye ko nta mpano ufite. Abantu urababwira nibo Banyarwanda, Banyarwandakazi. Nabwiye abantu dukorana, ndabwira ndetse mwambabariye mukankora utuntu basi k'udushyimbo, ngenda ndimo narisha ino nyama. Nyine kuva ibaze igihe natangiriye ikiganiro kugeza amagingo aya ngaya, udushyimbo natumije ntitwari twaza. Bivuze ngo hano i Nyarugenge naho, cyangwa se urubyiruko rwa hano iwacu, ni abantu basabwa kwibutswa, ni abantu nyine basaba ko nyine ibintu byose. Buriya njya nkunda aba diaspora, ibintu bajya bavuga rimwe na rimwe njya nemera ibintu bavuga yuko bishoboke kuba ari ukuri, kuko umuntu akubwira ati: "Nshaka kuzakora business, ariko abantu bari iwacu muri Afurika ni abanebwe." Ibyo rwose muvuga ntabwo ari ukubeshya. Maze igihe maze kubibona, urubyiruko aha ngaha ruza nyine ikintu cyose. Ibaza umuntu ushobora no kwibutsa koga. Urubyiruko rwose ukamwibutsa koga, ati: "Rero muvandi, ukwaha kwawe gushobora kuba kutamukora humura neza, gerageza kunyuzemo amazi n'agasabune." Igishyimbo bampaye ko kirimo impungura. Yes, nibyo narimo nababwira nti izi mbuga nkoranyambaga nk'uko abyamwe ziriho amafaranga menshi cyane, ahubwo mwebwe sinzi ibyo mubamo murakora. Niba ushobora kuba ugejeje magingo aya ngaya utaragira urubuga na rumwe rukwinjiriza amafaranga, kandi ugahora utaka buri munsi ngo wabuze akazi, wabuze ibyo gukora, Uri umunebwe, uri umunebwe nyine. Ikibazo gishyushye kubi ngaya utaragira urubuga na rumwe rukwinjiriza amafaranga, kandi ugahora utaka buri munsi ngo wabuze akazi, wabuze ibyo gukora, Uri umunebwe, uri umunebwe nyine. Ikibazo gishyushye kubi Ikintu rero gisabwa gukorwa ni ikihe rero? Ikintu rero gisabwa gukorwa ni ukuba, muvandimwe, wagana abantu basanzwe bafite experience muri ibi bintu bya za YouTube n'ibindi byose, bakagufasha. Uko niko kuri. Mugerageze. Naho ubundi gukora content zidafite ireme rwose, ushobora no kumara imyaka 5 kuri YouTube utarinjiza n'amadolari 1000, gusa uhora usekera abandi ngo YouTube ngo haba amafaranga, ngo gutya na gutya. Ariko nyine iyo wakoze content idafite ireme, ntabwo amafaranga yinjiramo. Mwese nimujya mureba abantu bajya bari aha ngaha bakubita ibifaranga, bagakubita ibifaranga n'ibi views byinshi, ariko ku mwisho w'ukwezi ukajya kubona ukabona umuntu yinjijemo amadolari 500. Atase kubera iki nyinjiza amafaranga make kandi nyiri ibi views? Kubera content idafite ireme, kubera content idafite ireme. Erega ntimugire ngo YouTube biriya ifaranga batanga, nabo ntibabanza bakareba nyine: ese reaction y'abantu bimeze bityo? Ngo hari n'umuntu kugira ngo akange abantu ashobora kujya anagura views. Ntubizi ko bibaho? Ntimugire ngo ntabwo tuba tubizi byose. Cyane cyane nk'abahanzi bo. Nabonye batakigura byinshi. Mbere bahitaga barundaho bayobowe n'umuhungu wanjye witwa Kevin Kadesha, ni umwe mu bantu baguraga views cyane, ariko ntagishyiraho byinshi. Ushobora gusanga wenda nko muri iyo ndirimbo yagaragaje ko yabonywe na 1 million people, ashobora gushyiramo nka 900, agashyiramo byinshi, ntabwo agishyiramo byinshi. Mbere yashyiragamo byinshi. Kera Kevin Kade yaguraga views, nimba indirimbo yagaragaje 2,300,000, ugasanga umuhungu yaguze views 2,259,000, abazima ari 41. Buriya nimureba kano content nikore aka ngaka gutya, ndimo ndarya gutya, niyo karebwa n'abantu batanu, gashobora kuza kurusha umuntu wakoze ikiganiro kikarebwa na miliyoni views. Inama nabagiramo ni iyi rero: mugende muze tubafashe, tubakorere YouTube channel zanyu zibahereze amafaranga. Murakoze.